iyobokamana kuri Radio Salus. Alleluia! Amen! Alleluia! Amen! Imana ishimwe cyane. Nyagasani Yesu nabane namwe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sekasekanya kugira Imana, sekasekanya kugira Imana. Yee, nashira guye musambira umusambi waguye ku rugo nsiga bahamba ndahambira. Sobanukirwa ukwemera kwawe kuri Radio Salus. Tuluna kudega hulodo kudenen nal boji motanda ipsuri kamani kudel bulodo kudenen tuchi motanda tarun shikane 다른 곳에서 만나 사랑했다면 Muraho Kristo Yesu akuzwe Nyagasani Yesu nabane namwe Kiliziya Gatolika yizihiza iminsi myinshi itandukanye buri mwaka arimo n'umunsi ukomeye w'ijyanwa mu ijuru rya Bikira Mariya ariwo bita Osomusiyo Kiliziya Gatolika yizera ko Bikira Mariya nyina wa Yesu yajyanwe mu ijuru wese umubiri we na roho ye Uyu munsi mukuru wizizwa tariki ya 15 Kanama buri mwaka wagizwe ihame ku isi yose by'umwihariko muri Kiliziya Gatolika ku itariki ya mbere gushyinga 1950 bikozwe na Papa Pio wa 12. Ikindi kandi ngo nuko ijyanwa mu ijuru rya Bikira Mariya ari ubutoneshwe yagiriwe nyuma y'urupfu rwe hatabikesheje kamere ye ahubwo bikesheje umwana we. Mu mateka bavuga ko mu kinyejana cya 6 aribwo uyu munsi mukuru watangiye kwizizwa Yerusalemu ariko utaramenyekana cyane. Mu kinyejana cya 7 nibwo uyu munsi n'ubundi wo guhimbaza ubutarasamanywe cyaha bwa Bikira Mariya wamenyekanye henshi ndetse uranizizwa umaze kugirwamo muri Kiliziya Gatolika. Iminsi myinshi yizizwa muri Kiliziya Gatolika igirwamo hagendewe ku bitangaza runaka bihamye uwo munsi biri kikabona kwizizwa no kugirwa ihame ku mukristu wese. Asomusiyo rero ni umunsi mukuru wizizwa na Kiliziya Gatolika ku isi hose ku itariki ya 15 Kanama buri mwaka. Iyi ni tariki yo hagati na hagati mu mpeshyi ariko kenshi kuri uyu munsi hagwa imvura. Benshi rero mu bagendera mu myemerere ya Kiliziya Gatolika bizera ko ari umugisha wa kibyeyi Bikira Mariya batanze, ariko kubera icyo ari abantu bemera ko nyina wa Yesu cyangwa se Bikira Mariya yajyanywe mu ijuru abandi ntibabyemere. Ariko se nanone yaba yarajyanywe mu ijuru koko? Kuki Yesu yaba yaratsinze urupfu burundu maze uwamubyaye agasigara mu maboko yarwo? Imvura bivugwa kigwa ku munsi wa Somusiyo ijyanye n'uwo munsi koko? Cyangwa abashinzwe ubumenyi bw'ikirere batubwira ibitandukanye n'iby'abayoboke ba Kiliziya Gatolika bizera? Iki ni ikiganiro cy'iyobokamana cya Radio Salus gitambuka kuri iyi radio buri wa gatatu saa 7 n'igice z'umugoroba no ku cyumweru saa 11 za mu gitondo. Ni ku 97.7 n'ibice 0 n'ijana n'ibice 9 FM. Njye wowe bategura iki kiganiro kandi nkanakibagezaho nta gushidikanya ndi Sancho Puninda Bernard Nshimye Umukiza ikaze. Tarashikane tarun gose somanna saranghetamyo urin jigeum haengbokhaesseulka sarangeun donganeun geudaeul tteunde ijeon bichonggoril nae moseupeun il tteunde biwohal suwo ça l'essentiel de l'Assomption. Retenez ça, Marie est au ciel. Aujourd'hui, nous célébrons la solennité de l'Assomption de la Vierge Marie, Mère de Jésus, Mère de Dieu. C'est essentiellement la fête de Marie au ciel. D'où notre thème, l'essentiel, c'est Marie au ciel. L'Assomption, synonyme de jour férié pour certains, de départ en vacances pour d'autres, mais pour nous, chrétiens, c'est infiniment plus que ça. Chaque année, le 15 août, nous fêtons l'Assomption de la Vierge Marie, mais c'est quoi exactement? L'Assomption est la montée au ciel de la Vierge Marie, c'est-à-dire que l'on croit au fait qu'elle est entrée corps et âme dans la gloire de Dieu. C'est l'une des fêtes les plus importantes pour les églises catholiques et orthodoxes, aussi importantes que Noël, Pâques, la Pentecôte ou la Toussaint.
L'Assomption, fêtée aujourd'hui par plus d'un milliard de catholiques dans le monde, célèbre la mort et la montée au ciel de la Vierge Marie, la mère de Jésus. Njyewe Asomusiyo ukuntu nyifata nyifata nk'umunsi w'umugisha bitewe n'uko njyewe ukuntu Asomusiyo nyifata nyifata nk'umunsi w'umugisha bitewe n'uko nubwo wenda hari abantu batabyemera bitewe n'imyemerere y'idini ryabo cyangwa se ahantu yakuriye kuko abantu bose ntabwo bemera ibintu kimwe nta nubwo babifata kimwe kandi koko ntiwanabahatira kubifata kimwe buri wese bivuga uko byumva gusa njyewe numva ari umunsi w'umugisha ntabwo wenda nahita mvuga ngo ndabyemera bitewe n'uko nta gihamya kidasanzwe mfite gusa iyo ngiye ndeba ibimenyetso n'ibitangaza biba ku munsi w'ijyanwa mu ijuru rya Bikira Mariya hari ubwo mbyemera ndabyemera njye busanzwe ndu murokore umu ADEPR Asomusiyo ni umwe mu minsi twe tutizihiza ariko yizihizwa n'abavandimwe bacu cyane cyane b'abakatolike amakuru ngufiteho ni uko ari umunsi bizihiza ijyanwa mu ijuru rya Bikira Mariya icyo bisobanuye navuga ngo ni ikintu cyiza cyabayeho kuko ntago wakirengagiza uruhare Bikira Mariya agira mu kwemera kwacu nubwo twe wenda tutavuga ngo turawizihiza cyane ariko natwe imyizerere yacu ishingiye ku Mana n'umwana wayo ari we Yesu Yesu rero kuba mu ivuka ry'Imana rarebye ikavuga iti reka mbinyuze muri uyu mugore ari we Mariya natwe navuga ngo ni umuntu w'ingenzi kuri twebwe navuga rero ngo ni ikintu cyiza cyabayeho nubwo tutavuga ngo turabyizihiza ariko ni ibintu duha agaciro bitewe n'uko twamaze kubibona dore nk'uyu munsi nubwo haguye ibitonyanga ariko byaguye nabyutse mu gitondo mbona izuba ryacanye n'amazi yabuze gusa nkumva nyine yuko imvura itaragwa nashakishaga ntari buve nkayibura ariko byageze mu masaha cyenda mbona haguye akavura gakeya k'ibitonyanga gusa nagafashe nyine nk'ikimenyetso cy'uko koko asumo Bikira Mariya yagiye mu ijuru ntabwo navuga ngo ni ku kirere kiba giteye kuko dore nk'ubu ngubu muri uku kwezi kwa munani bitakanamo ni ubwa mbere imvura yari iguye kuba kuva tariki ya mbere kugeza tariki 14 imvura itari igeze igwa ikagwa tariki 15 bishobora kuzongera kugwa nko mu kwa cyenda ubwo njye nyifata nk'ikimenyetso ntakuka cy'uko Bikira Mariya yagiye mu ijuru njye niko mbifata ndabyemera ndabyizera ndanabyuba imvura iragwa byanga bikunda ibyo ntajya ninjiramo cyane ni ukuvuga ngo yaguye kubera iki ariko kuba kuri uwo munsi imvura igwa cyangwa sika wenda ikaba yanatonyanga byo bibaho n'uyu munsi byabaye no mu myaka nk'itatu ishize cyangwa se ibiri aho nagiye mbireba yaragwaga so ntabwo rero abantu babivuga gutyo bitabaho ahubwo wenda tugiye mu bazi ubumenyi bw'ikirere cyane bazatubwire se iyi mvura igwa kuko ari uyu munsi cyangwa se hari ikindi kiba cyabiteye ariko icyo nzi cyo nanemera imvura iragwa uyu munsi nakabonye kare gake ariko kagoye Yesu ngira ngo amaze nabyita gucuka agize imyaka 12 hari ubwo nibwo yatangiye gusa n'usiga mama we kuko hari ahantu nasomye hari igihe yari yagiye mu rusengero ababyeyi be bamushatse bamubuze bamusanga mu rusengero bamubajije aravuga ati njyewe bagenzi banjye ba data n'aba mama n'aba ngaba turimo hano nyine mu rusengero hari ubwo yamusigaga gutyo nyine wenda we sinzi ukuntu yabifataga ariko bishobora gusanga icyatumye amusiga yarabonaga wenda Bikira Mariya nawe ari umuntu wo kuba yakwifasha yego birumvikana kubera ko Yesu aza ntabwo yari afite misiyo yo gukiza mama we Yesu yaje aje gupfira abantu aje gupfira ibyaha byacu arangije araza arabikora arapfa arazuka asubira mu ijuru kwa se Mariya rero nk'umuntu usanzwe wenda aho yabaye udasanzwe nuko yabyaye nyine umwana w'Imana cyangwa se Imana ikamunyuzamo ubwo butumwa kugira ngo bashe kutugeraho ariko mu by'ukuri muri natire cyangwa se mu mimerere yari umuntu usanzwe ubwo rero yagombaga kunyura mu bubabare nk'ubw'abandi bantu akazapfa ubuzima bugakomeza kubera umusizi njye nta kibazo mbibonamo
cyo narenzaho ni nk'ubutumwa nagenera abanyarwanda muri rusange baba bemera Mariya baba batamwemera buri wese yagumana imyizerere ye aho kugira ngo ugende ugandisha abantu uri kuvuga uti dore ibyo ngibyo ni ibimenyetso bivuye kwa Satani Satani se wowe uramuzi Satani hari igihamya ufite cy'uko abaho nyine nuko buri wese yagumana ibitekerezo bye ntihagire ugandisha undi ntabwo wamenya ngo ni bande bafite ukuri ariko uko biri kose nyine no mu rukiko ntiyakora ukuri hakora ibimenyetso ubihakana nawe azaguje imvura ye usibye kuba dusenga Imana imwe tunayizera mu buryo butandukanye hari ibyaha mu idini ryanjye bitari ibyaha mu bandi icyo navuga rero ni ukwizera nyine izera ibyo wumva wowe ko ari ukuri naho kuza ngo mvuge ngo umwe yizera ko Bikira Mariya yajyanwe mu ijuru undi ntaga byizera ntabwo numva ubundi ku muntu Imana yanyujije mu butumwa nka buri impamvu atanajyanwa mu ijuru ahubwo atajyanwe mu ijuru nibyo byaba ari ikibazo icyo nakubwiye tutizihiza ni ukuvuga ngo uwo munsi w'ijyanwa mu ijuru ariko ntabwo duhakana ko yagiye mu ijuru ashobora kuba yaragiyeyo ariko twebwe uwo munsi kaba atari umunsi nyine twiziza cyane dore ko uwo tureba cyane ni Yesu naho Mariya we nubwo atari intumwa ariko nyine twamufata nk'undi muntu mwiyobokamana Imana yakoresheje kugira ngo ibashe kuba yatugeraho bakomeze babyemere gutyo nta kibazo kirimo kuko buriya nibakomeza nyine bakabyizera gutyo hari igihe bazabasha kutwemeza banyuze mu bimenyetso koko ko atagiyeyo ariko ntibakabyizere gutyo kubwo guheza inguni niwicara ukumva ibyo bitekerezo biragutsinze ukumva koko yajyanwe mu ijuru uzabyizere ureke guheza inguni niba ko kubona ibimenyetso bikwereka ko atajyanwe mu ijuru ya nabyo nta kibazo kuko buriya ntabwo ari ngombwa ko abantu bose twizera ibintu bimwe sinanubwo yatera imbere waba wemera ko yajyanwe mu ijuru waba utabyemera abavandimwe b'abagaturika n'ubujya bavuga bati udusabire niba ariyo koko adusabire Umunsi mukuru w'ijyanwa mu ijuru rya Bikira Mariya Asomusiyo ubusanzwe wizizwa n'abayoboke ba Kiliziya Gatolika buri mwaka tariki ya 15 Kanama. Muri Kiliziya Gatolika bemera ko Bikira Mariya yajyanwe mu ijuru na roho ye n'umubiri we. Ibi byemejwe ku buryo budasubirwaho na Papa Piyo wa 12 tariki ya mbere y'ukwezi kwa 11/1950. Imbere y'abepiskopi benshi n'imbaga itabarika y'abakirisitu bari bateraniye ku rubuga rwa Peteri n'umwe Roma. Gusa kugira ngo umuntu yumve neza uburemere bw'uyu munsi biradusaba kubanza gusubiza amaso inyuma tukareba Bikira Mariya mu gikorwa cyo gucungura umuntu. Bikira Mariya amaze guhabwa n'Imana ubutumwa bwo kubyara umwana wayo yarabwemeye maze asama ku bwa Roho Mutagatifu abyara Yesu Kristo aramurera afatanya nawe ubutumwa igihe Yesu n'ubundi yari atangiye ubutumwa bwo kwigisha. Yari kumwe na Yesu kugeza igihe yari abambwe ku musaraba maze Yesu aramuturaga ngo atubere umubyeyi natwe tumubere abana. Nyuma yo kuzuka no gusubira mu ijuru kwa Yesu, Bikira Mariya yari kumwe n'intumwa n'abandi bigishwa ba Yesu basenga bategereje Roho Mutagatifu. Roho Mutagatifu amaze kubamurikira rero Bikira Mariya yakomeje kubana n'abari bagize Kiliziya yo mu bihe bya mbere ababera umubyeyi n'umujyanama. Uwo mubyeyi rero utarasamanywe icyaha igihe gikwiye Imana n'ubundi yaramugorera ibyiza yakoze maze imuhemba kuba iruhande rwayo uko yakabaye n'umubiri we na roho ye. Ngo mubyeyi rero ngo utagira inenge na mba ngo nta mpamvu n'imwe yari ihari ko umubiri ushanga ukiri kuzimu kandi asangiye umubiri n'ubumuntu na Yesu umwana w'Imana. Oh.
ijyanwa mu ijuru rya Bikira Mariya cyangwa se Asomusiyo ni ihame rya kane Kiliziya yemera kuri uwo mubyeyi Bikira Mariya ryemejwe ku mugaragaro na Papa Piyo wa 12 ku itariki ya mbere Ugushyingo 1965 twabivuze. Papa yatangaje rihame ahereye ku kwemera kwa Kiliziya mu binyejana byamubanjirije. Uyu yemeje kumuziranenge Mariya nyina w'Imana wagumirije kubisugi arangije ubuzima bwe bwa hano ku isi yajyanywe mu ikuzo ry'ijuru roho ye n'umubiri we. Bikira Mariya utarasamanywe icyaha w'Imana yarinze icyaha cy'inkomoko amaze kurangiza ubuzima bwe hano ku isi yajyanywe mu ikuzo ry'ijuru n'umubiri we na roho ye kandi nyagasana mu rwego ruhanitse rwo kuba n'ubundi umwamikazi w'ijuru n'isi bityo ajya mu rwego rumwe n'umwana we umwami w'abami watsinze icyaha n'urupfu. Ukwemera kw'abakristo mu ihame rya Asomusiyo gushingiye ku bya Roho Mutagatifu yahishe mu byanditswe bitagatifu bikaba bisobanurwa n'inyigisho z'uruhererekane rwa Kiliziya. Nubwo ijyanwa mu ijuru rya Bikira Mariya ritanditse mu buryo bugaragara muri Bibiliya harimo incamarenga yaryo igihe marayika Gaburiyeli atumwa n'Imana kuri Mariya yaramuramukije aramubwira ati ndakuramutsa mutoni w'Imana nyagasani muri kumwe. Byongeye kandi Mariya yabyaye Yesu watsinze urupfu akazuka akaba muzima mu mubiri we na roho ye ubuziraherezo. Uyu munsi ntabwo byumvikana kumva rero ko uwo wabyaye nyirijuru yasigara mu butindi bw'urupfu. Ese koko Yesu yaba yaratsinze urupfu burundu maze wamubyaye agasigara mu maboko yarwo? Nk'uko Yesu ari mu ijuru n'umubiri we na roho ye, Mariya ari mu ijuru n'umubiri we na roho ye. Ivanjiri ntitandukanya Yesu na Mariya. Ari Betelehemu, ari Nazareti, ari no ku musaraba. Kiliziya nayo ntiyatandukanyije umwana na nyina munsi igihe baducunguraga. Ntizatangira kubatandukanya bageze mu ijuru. Kiliziya itwigisha ko Yesu yatsinze urupfu akazuka noneho agahamagara nyina akamuha n'ubundi bugingo bw'ijuru ngo bombi bicarane mu ikuzo. Ngibyo byo Kiliziya yamamaza mu ihame rya Asomusiyo. Ikindi kandi twebwe turapfa imibiri yacu igashengukira mu mva kuko twacumuye. Ntabwo umubiri wa Bikira Mariya ari gushengukira ikuzimu kandi hari umuziranenge. Kuri uyu munsi mukuru tuvuga ko ari umunsi uruta indi yose mu guhimbaza abakristu mu minsi mikuru ya Bikira Mariya. Asomusiyo by'ukuri igisobanuro cyayo kiboneka no muri Asensiyo kuko uwasubiye mu ijuru Yesu Kristu ari nawe wahaye amahirwe adasanzwe umubyeyi Bikira Mariya kugira ngo yererezwe mu kuzo ry'ijuru. Bikira Mariya rero ntiyigeze ategereza imperuka kuko abamarayika bamujyana mu ijuru n'umubiri we ndetse na roho ye. Iyurizwa mu ijuru iyurijwe n'abo bamarayika n'ubwo bubasha bwa nyagasani Yesu Kristo wazutse. Wa mubiri utarigeze umenya icyaha nayo mpamvu utigeze unamenya ubushanguke. Uyu mubiri wazutse ni nawo ugaragara igihe umubyeyi Bikira Mariya abafite abo abonekera nka Kibeho se Fatima Irurude ndetse n'ahandi. Mbese ni nka cyagiye nyagasani Yesu Kristu amaze kuzuka yabonekeraga abigishwa be kimwe n'abandi adatangiwe n'inkuta zaho babaga bifungiranye. Reka turebere hamwe igisobanuro cy'ihame rya Asomusiyo. Asomusiyo ntisobanuye ko Bikira Mariya atapfuye. Ibyo abakristo babivuga neza mu mibukiro bagira bati Bikira Mariya apfa akajyanwa mu ijuru uvuga ngo yabanje gupfa. Ndetse no mu ndirimbo bati yaratanze nk'abandi ajyanwa mu ijuru ni igitego aragahora asingizwa. Kristo ati unyemera ntazapfa bibaho. Buri mwaka Kiliziya ihimbaza ijyanwa mu ijuru rya Bikira Mariya. Iyi Imana ikuzo kubera n'ubundi yo ngabiri idasanzwe yahawe umwe mu bana bayo akajyanwa mu ikuzo ry'ijuru aho ngaho mu ijuru n'ubundi akaba habereye Kiliziya ya hano ku isi kuko byemerwa na bamwe mu bakristo.
naho imbaga y'abakiri mu rugendo hano ku isi akayibera ikimenyetso n'amizera adakuka n'ihumure rihamye. Papa tangaza irihame rya Somusiyo yavuze mu magambo yiyumvikana neza ko Bikira Mariya amaze kurangiza ubuzima bwe hano ku isi ndetse kajyanwe mu ijuru mu ikuzo ry'ijuru. Gusa nanone umuntu ntiyabura kwibaza byinshi ku rupfu rwa Bikira Mariya niba yarajyanwe mu ikuzo ritegerejwe intungane nyuma y'urupfu n'izuka ry'imibiri. Ese Mariya byaba byaramugendekeye bite? Ese yaba yarajyanwe mu ijuru ako kanya atabanje gupfa ngo umubiri we utandukane na roho ye? Cyangwa se nanone Mariya yarapfuye hanyuma arazuka mbere y'igihe atabanje gutegereza igihe cy'izuka rusange ry'abapfuye? Ese yaba yarapfuye kimwe n'abandi bose cyangwa yarasinziriye nuko akangutse noneho yibona mu ijuru? Igitangaje nuko ihame rya Somusiyo ntacyo rivuga ku rupfu rwa Mariya. Urupfu rwe rukomeza kubiyobora ry'ukwemera. Ntawe uzi neza uko Bikira Mariya yapfuye, nta n'uwigeze abona imva ye. Amateka avuga urupfu rwe abivuga ku buryo bunyuranye. Cyakora ntawe turasanga muri Bibiliya ndetse no mu ruhererekane rwa Kiliziya. Gusa ikizwi nuko ahagana mu mwaka wa 300 nyuma y'ivuka rya Yezu, Abakristo bari batuye muri Palestina bagiraga umunsi mukuru wa Bikira Mariya ku itariki ya 15 Kanama, bagasingiza kuri uwo munsi Bikira Mariya nyina w'Imana. Muri icyo gihe kandi Abakristo bari bafite n'ubundi akamenyero ko gusingiza abatagatifu ku munsi bapfuyeho, bagira bati umunsi bapfuyeho no umunsi bavutseho mu ijuru. Kubera ko basingizaga Bikira Mariya kuri iyo tariki, bashatse kumenya uko uwo mubyeyi n'ubundi yapfuye, bibaza icyamwishe ndetse n'aho yaguye. Ariko babuze igisubizo cy'icyo kibazo. Na n'uyu munsi ntituzi neza uko byagenze. Abahanga mu by'iyobokamana bavuga ko yapfuye nkatwe twese, akanyura mu rupfu nk'uko Yesu n'ubundi yanyuze mu rupfu, hanyuma akazuka nk'umwana we agataha mu ijuru. Abandi bahanga rero barabihakana bati nta cyaha yakoze habe n'ik'inkomoko, rero nta gihano cy'icyaha cyitwa urupfu yahawe. Nicyo gituma bavuga ko Mariya yasinziriye ariko ntibavuge ko yapfuye. Papa Piyo 12 yemeza ku mugaragaro ko Bikira Mariya yajyanwe mu ijuru. Nta cyemezo kitakuka yafashe ku bijyanye n'urupfu rwa Bikira Mariya. Ntiyahamije ko yapfuye cyangwa se yasinziriye. Yahamije gusa ko arangije urugendo rwo munsi, yakujijwe n'umwana we akamuzamura mu ikuzo ry'ijuru umubiri we na roho ye. Bavuga ko munsi Pentecoste rero uhise, Bikira Mariya yakurikiye Yohani intumwa mu mahanga ya Turukiya mu mujyi wa Efeze, ngo niho Mariya yasaziye maze ava munsi asanga umwana we mu ikuzo. Ibyo ariko nanone ni ugukeka, nta mugabo ubihamya, nta gitabo, nta rwandiko, nta gisigazwa, nta kintu kitubwira imisazire y'uwo mubyeyi. Kuba ibyanditswe bitagatifu n'uruhererekane rwa Kiliziya n'ubundi bitatumara amatsiko ku by'urupfu rwa Bikira Mariya, ibyo bitwumvisha ko urupfu rwe mu bigaragara ari nk'urw'abandi, mbese ko nta kidasanzwe kirimo. Nkuko yabayeho rero mu bwiyoroshye n'urupfu rwe rwabaye n'ubundi mu ibanga, mbese ibintu bisanzwe byoroheje. Bikira Mariya yicishije bugufi kugeza ku ndunduro asekuruza yose amwita umuhire. Abahanga mu by'iyobokamana bazakomeza gutekereza ku by'urupfu rwa Mariya no kubijyaho impaka, ariko n'impaka zigiye ku ruhande. Umuntu yahigira igitekerezo cy'uko Mariya kimwe na Yezu umwana we bapfuye ako kanya cyangwa se nyuma y'igihe gito n'ubundi akazuka akajyanwa mu ijuru. Bikira Mariya yajyanwe mu ijuru uwo mubiri wuhabwe kuzamwe na roho ye. Bityo Mariya n'ubundi aba wese umwihariko w'ubutatu butagatifu asangira n'abihirwe iry'ijuru. Aho Mariya yajyanwe mu ijuru n'ubundi yashyigikiwe ku rwego ruhanitse rwo kuba umwamikazi w'ijuru n'isi, twabigarutseho. Uyu munsi kuzirikana iyobera ry'urupfu n'ijyanwa mu ijuru rya Bikira Mariya
mbere na mbere bihaba Kristo gutekereza natwe ku rupfu rwacu cyangwa serezo ry'ubuzima bwacu hano ku isi. Kirizihamya ko umuntu yapfuye roho yidapfa itandukana no mubiri ushanguka. Roho ngiti ijya gucibwa urubanza rutabera buri wese n'ubundi muri roho yidapfa. Imana ikamwitura ikurikije ibikorwa bye. Ubugingo bw'iteka ku bataracoguye mu gukora icyiza, bashakashaka ikuzo, icyubahiro no kudapfa, nawe uburakari n'umujinya kubivumbuye. Ntibumva ukuri, bakayoboka inabi. Ni nancore iki kiganiro, ikiganiro cy'iyobokamana. Ikiganiro gitambuka kuri Radio Salus buri wa gatatu saa saba n'igice z'umugoroba, kikongera gutambuka ku cyumweru saa kumi n'imwe za mu gitondo. Ushobora gutanga igitekerezo, inyunganizi, icyifuzo wifuza ko twazaganiraho mu kiganiro cy'iyobokamana cy'ubutaha. Iki ni ikiganiro mutegurirwa kandi mukagezwaho nanjye Bernard Kimye Umukiza. Ndabifuriza kubona ibyiza byose mwifuza kandi muhaye mu rugo. Kamana kuri Radio Salus. Haleluya! Amen! Haleluya! Amen! Imana ishimwe cyane. Nyagasani Yesu nabane namwe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sekasekanya kugira Imana, sekasekanya kugira Imana. Yee! Nashira guye musambira umusambi waguye ku rugo nsiga bahamba ndahambira. Sobanukirwa ukwemera kwawe kuri Radio Salus.